Rero ubwiru burakomeje, abakunzi b'ikiganiro amateka y'u Rwanda yazimiye. Ni ukuri twese abo hasi dukunde ijuru ry'ukuri, kuko riduhishurira ibihishe kandi tubana nabyo. Urugero twese tubarizwa hano hasi hiswe ku isi, abenshi tubarizwa mu madini ya gikristu. Rero kugira ngo tumenye neza Imana ndetse n'umwana wayo wiswe Yesu, inzira yo kubamenya bombi tubasobanurirwa n'ibyanditswe byera by'igitabo cy'Imana cyitwa Bibiliya. Rero harimo amagambo abiri. Iribanza ni Ikinyarwanda ryitwa ngo bibi. Hari ukubwiye ngo bibi. Noneho irya kabiri ni Igiswahili baryita ngo Lia. Rero bisobanura mu Kinyarwanda ngo rira. Noneho wabihuza byombi bikitwa ngo Bibilira. Kandi warisanze ku butaka bw'isoko y'umuryango uguha umunezero. Noneho wa munezero ukakurinda kubabara no kubizagutera kurira bikazakujya kure. Noneho abazima bo mu mizi bakaguhora hafi, kugira ngo utazarizwa n'ibyigaruriye ubutaka bwabo. Noneho bati Bibiliya ni ikusanyirizo ry'imizingo. Noneho ba nyir'iyo miryango, igihe cyarageraga, ubuzima bw'umubiri wabo bukarangira. Nuko uw'imbere yasohoka mu mubiri. Noneho wa mubiri bakawuzingira mu kirago, ariko bakamuzingana n'imizingo ye yahishuye, ariyo yavuyemo ibyanditswe ibya kera
bya Berimunda, ibyakira bya Berimuda. Noneho barabihima. Noneho bari abahima nibwo babyise ibyanditswe byera. Noneho bari abahima nibyo byahindutse ibyanditswe byera. Rero ba nyirabyo aho bazingiwe mu kirago, ndetse n'imizingo yabo baba babari hafi. Nururi kangerageze kubasobanuraho gatoya. Hari abanditse ya mizingo yavuyemo ibyanditswe. Noneho igihe cyarageraga, wa mubiri w'uwanditse ya mizingo ugasaza, cyangwa se uw'imbere agasohoka muri wa mubiri. Noneho wa mubiri bawuzingiraga mu kirago, ariko bakawuzingiranamo n'imizingo ye yavuyemo ibyanditswe. Noneho wa wundi wasohotse muri wa mubiri ntajye kure ya cya kirago kizingiyemwo umubiri ndetse n'ibyanditswe yahishuye. Kuko umubiri urasaza, ariko wa wundi w'imbere ntabwo asaza, aguma hafi n'imizingo ye yavuyemo ibyanditswe. Kambaho urugero. Impamvu ubona uwinjiye mu idini adashobora kurisohokamo, ni ukuvuga wa wundi nyir'icyanditswe agihora hafi, kugira ngo uwagikunze amufatireyo ye kuhava, akomeze akunda ya mizingo y'ibyanditswe, kubera imizingo bayizingiye mu kirago. Noneho nyir'imizingo aba hafi n'ikirago, kugira ngo ajye akomeza ukunze cya cyanditswe cyangwa bya byanditswe, akomeza amwicaremwo abimukundisha. Noneho nukunda kimwe kiguhereza ikindi, noneho ube imbata y'ibyanditswe, ntuzajye kure yabyo. Nuko nguko barimwo batubwira. Kandi noneho baratubwira ngo Bibiliya irimo amagambo abiri. Hari ukubwira ngo bibi, wikwegera ibibi, urumva ni ijuru. Noneho nyirabyo ati kamukomeze bijye bimuriza Liya, kuko byose tubyakira byari bivuye muri Kongo, niho hari ubwiru bw'Imana ndetse n'ibyo byose. Ibyo rero ni ukuvuga ngo twabyakiriye n'ubundi bije bizanywe n'abitwa Ababiligi. Rero ni ukuvuga ngo ibi bintu birimo imbaraga, mukajye mugira ngo ni ibintu by'imikino. Ijuru rirakubwira ngo bibi, wikwegera ibibi. Noneho nyirabyo ati reka byegere tumukacire, noneho ajya arira. Ubu pasiteri bishop umugore aramunanira, umwana akamunanira, yasenga bikanga, uko wihuze n'abatagukunda. Ugomba rero guhora urira, ntabwo uzigera utabarwa n'ijuru, n'ibibaho rwose. Abari hafi yayo, abari hafi y'iyo mizingo, kugira ngo ubyizeye nawe bamuzingire, kugira ngo uwizeye bya mizingo nawe bamuzingiraho, maze ahore ku cyanditswe kidahinduka. Ubwo urumva ubwonko ntabwo buri bukure, arahora ari igikurikira aho ngaho,
ku cyanditswe kidahinduka, noneho ye kuzakura mu mitekerereze, noneho twihuse katurebe mu cyongereza yitwa uko yitwa Bibiliya, yitwa Bible. Rero nayo harimo amagambo abiri, iri banza ni Icyongereza, noneho irikurikira ni Ikinyarwanda. Rero habanza ngo bayi bisobanura ngo urabeho. Urumva arasezera, ugasezeye ku muryango, bisobanura ngo urabeho data, mama, ndetse n'abo tuva inda imwe bose, bari bagize umuryango w'ijuru. Njyewe nisangiye uwaje gutatanya imiryango, ngo abone ukuntu ayirimbura, bayanga wasobanuraga amafilimi. Waje kurimbura imiryango. Urugero, nari abifatanyije kuko hari urusaku. Urugero, bayanga basobanuraga amafilimi maze tukanezerwa. Maze tukanezerwa. Uwo yaragiye ararimbuka kandi akiri mutoya, kandi yizeraga ibyo byanditswe. Umwana Buravan wari ufite ijwi ryiza, yagiye akiri muto, yagiye akiri muto, uwo twamenye amarengero ye. Aremukura arinda, yari umuvugizi w'inzandiko, leta cyangwa se leta. Bahereranya w'inzandiko, leta cyangwa se leta, bahereranya buri kanya, w'inzandiko bahererekanya buri kanya. Yari umuvugizi w'inzandiko bahererekanya buri kanya, zirimo kuva i Burayi ngo zifatire abana b'u Rwanda ibihano. Ubu nawe ntakibukwa. Ba Wiringoma ndetse n'abandi benshi tutavuze. Noneho irikurikira ryitwaga bo. Twavugaga bayi cyangwa bayi, noneho tugeze ku cyitwa bo. Tugeze irya kabiri ryitwa bo. Si twe.
niba byinjiyemo ubwo ari ukwe nyine bayi bo nibo sangabo uvuye muri twe si twe bavuze si twe bavuze bo si twe bavuze kuko turabi isoko si twe bavuze kuko turabi isoko abo Matenya na Kavuna bo nabi isoko ntabwo ibyo bibareba niba ubisohotsemo gerageza kubwira Kavuna uti nabisohotsemo agutandukanye n'ibyo kuko wabaye uw'isoko ni ijuru ririba ririmwo kubasobanurira ibintu bimeze gute ntabwo turabi isoko nkabo kambahayo gusa ijuru ni iryanyu kambahayo gusa ijuru ni iryanyu mwumvishije ijambo Bible mwumvishije ijambo Bibiliya icyo bisobanura rero ibi bintu biba biri mu bwiru burya ujye wubaha ubita kuko ikintu cyose gifite izina hano kiba gifite icyo gisobanura rero ibyo bintu ni ukwitonda kandi ukanubaha tube turekeye aho yenda mu kanya twaza kongera kureba ibindi tuza gukomerezaho turabashimiye